Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu wewe musangwa duhorana muri aya makuru ndetse tukajya turushaho gukomezanya nk'uko nakomeje kujya mbibabwira ko muri mwebwe muryango mugari tubana Ikaze kuri mwese niba uri mushyashya ukaba ari ubwa mbere warugeze kuri Rwanda Paparazzi TV nguha ikaze muvandimwe ngwino tubane kandi aho wageze ni mu gicumbi cy'amakuru ntabwo ushobora kurugereta cyangwa ngo wicuze kubera ko waje hano wapi byari byo byose urahava wishimye ngayo nguko rero mukanya ndaza kugerageza mbirukankane mu makuru atari hivumbi tugenda dukura kuri iyi si ya rurema narababwiye ku makuru ari international ni turabambere ndetse tukanikurikira kambanze mbakubitira itangazo ndabizi bamwe bararyumva bamwe bakumva ko ari cyo bagomba gukora ubikora wese kandi akazabikora bikuye ku mutima Imana izamukubire kabiri nababwiye ku kibazo cy'udukoresho dufite nyuma yuko tubitekerejeho tukabona tudakora nk'uko bisanzwe kugira ngo televiziyo yacu ibashe kumenyekana kandi ginatanga ibintu bifite ireme nibwo rero tubashije kubanza gukemura ikibazo cya mikoro cyari kidukomereye cyane mu minsi yashize kiba kivuye mu nzira ariko dukeneye computer izindi ebyiri za kabuhariwe nziza na ubona ko Rwanda Paparazzi TV igomba kubizifite ariko ku bushobozi bwanjye bwite nabonye rwose bitavamo ndavuga nti mfite familia nini mfite umuryango munini hano reka mbabwire turebe icyo twakora dufatikanyeje ngayo nguko nemero za telefoni zanjye ushaka information zirenze ni ngizo mubona munsi y'amakuru ubushobora kuzibona ntuzitwaze ngo wazibuze niba wumva ushaka izindi information uzanyandikire numara kunyandikira nzahita ngusubiza byihuse cyane noneho ubundi tuhashumikire rimwe ngayo nguko rero katwihute tujye mu makuru turebe amakuru ari kuvugwa nanone uyu ni umudamu yitwa Alipodei uyu nguyu Alipodei ni umunya Ukraine yavuyeyo akubitira ikintu kitwa Burusiya agikubitira mu mufuka neza neza barataka yanga kubababarira uyu mugore Alipodei yituriye I Paris mu gihugu cy'Ubufaransa uyu nawe nyuma yuko akomeje kubabazwa n'ibyo umurusi wa murusi akorera cyane cyane Ukraine ndetse n'ukuntu yateye iki gihugu yavuganya agahinda kenshi ni umugore ukomeye utamureba gutyo mwita umugore ujenjetse ni umugore ukomeye ndetse ukurikirana ibya politiki cyane ndetse akaba anazwi cyane haba mu mbuga ku mbuga nkoranyambaga ariko akaba atuye Paris uyu mudamu wavuyeyo akavuga ati ati abarusiya ahantu hose bari n'abanyakavuye ati ibihugu byose maze kujyamo byose birimo abarusiya nta wundi muntu n'umwe mutazitwaza ngo mutazigera mwibeshya mugira ngo Putin niwe munyakavuye wenyine n'abandi bose batuye mu bihugu ati niba hari umuntu utuye mu bihugu byo mu Burayi hari abarusiya nagerageza ababwiza ukuri musanga nta kavuyo bagira mugire ngo ndababeshya nibo barwanira mu mabuwate nibo usanga b'indisipuri ni usanga bahura barwana n'abantu mbega aho bari nta mutekano ubuhari n'abantu bahura bakunda kwanduranya no guhora barwana mbega nta mutekano aho bari ushobora kubona uyu mudamu yavuze ati ntimukabarenganye abangaba ni inkozi z'ibibi zibereye aho wagira ngo zaravumwe n'Imana naho ubundi ntimukaje mugira ngo ibingibi bakora mu gihugu cya Ukraine ngo ni ibintu mu by'ukuri bari kwiga ni ibintu bavu kanye bibaba mu maraso by'ubugome gusa ati nibwo uyu mugore yagarutse aravuga ati uzarebe umuntu witwaga Joseph Stalin umuntu witwaga Joseph Stalin ukuntu yisha abantu babanya Ukraine nanone mu 1930 uyu mugore amateka yaziho ati ntiyisha abanya Ukraine yarabishe inzarira abicisha inzara yarasoje intambara mu gihugu cya Ukraine ati neza arabicisha barapfa barashira abantu
abantu bakabakaba kuri miliyoni. Ati none ni gute mwatekereza yuko Burusiya ari abantu beza? Gute mushobora kuvuga yuko Abarusiya ari abantu bashobora kuvuga wabana na bukumva urabangikanye ukumva uratuje? Jyewe ntababeshye, igihe Putin yateraga igihugu cya Ukraine narababaye cyane, noneho nanicuza n'impamvu kinavukiye muri Ukraine. Nta yindi mpamvu nabivugaga nuko dufite ahantu duhurira na n'iki gihugu. Iyo tuba nta mbibi dufitanye n'u Burusiya, najyaga kwicara nkumva ndatuje. Nagezaho numva mvuga nti kubera iki imbibi, mbega imbibi zacu zihana imbibi n'iza Barusiya? Kugeza ubwo buri muntu wese atekereza ikintu uyu mugabo Putin, iyi ntagondwa, aka gasaza, aka kagabo k'akagome, kabasha kuza kajya kwica abantu b'abanya Ukraine nk'uko babishe mu 1930. Ati barabisha abantu barenga miliyoni barapfa, twari bato, twari tutaranavuka, ariko dusoma amateka. Ubu ngubu muratekereza abantu nk'aba ngaba bameze, mureba abantu nk'aba ngaba mukabibaza hiki? Abarusiya ni ibinyenzi mubona bigenda. Uyu ni amagambo ya Ali Podir, niwe wari uri kuvuga ibi. Ati Abarusiya ni ibinyenzi, yabisubiyemo nk'inshuro igihumbi. Ati ni ibinyenzi bimubona bigenda mu mazu, nibyo bigenda bitagira gahunda aho bijya, ugasanga birahungabanya umutekano wo mu nzu, ugasanga biragenda byitoratoza. Ati rero n'Abarusiya nuko bameze. Ati jya simvuga Putin gusa, ahubwo ubwoko bw'Abarusiya bose aho bari, bose n'abagome, n'abantu bahora bakunda imyiryane, n'abantu batajya bashaka gutekana. Ati nimba mbeshya mu ntereweye, umuntu uturanye nabo byanze bikunze arabazi. Ati kindi nagerageje gusaba leta y'Ubufaransa kugira ngo ifunge iyi nzu ya karti ya iyi nzu y'imyidagaduro y'Abarusiya bakoreramo hano mu Bufaransa Paris. Nagerageze kubisaba kandi ndabizi neza ko bazumva igitekerezo cyanjye, kuko ntabwo rwose twumva ukuntu ibi bihugu byaba biri muri European Union noneho nk'iyi nzu yabo ya karica iba hano mu Bufaransa Paris igakomeza ikora, ndetse Abarusiya baza kuyidagaduriramo. Buruko mirebye bintera iseseme, buruko mirebye je numva rwose naba nabica nkabamara. Buri gihe uko mpaciye numva mfite ikiniga. Natekereza ukuntu batumye abaturage ba Ukraine twari dutuye dutekanye nta kibazo dufite. Natekereza ukuntu umuntu w'ingegera nk'uwo nguwo, ukuntu abashaka gutwara ubutaka bwa Ukraine, afite igihugu kingana nk'umugabane w'isa. Aya ni amagambo ya Ali Podirey. Ati iki gihugu kingana n'umugabane w'isi, ariko bakaba bakiri kwanduranya, barimo bashaka gutwara ibice by'ibindi bihugu. Aba bantu baragapfa bashire. Ni we wabivuze, si jye wabivuze. Uyu mugore yari yarakaye. Mutaza kunyumva nabi, mukagira ngo ni jyewe wabivuze. Aya ni amagambo ya Al Pedro. Ni we wabivuze, ndetse agera havuga ati jyewe sinibaza ukuntu ibihugu by'ibihangange bishobora gukomeza kurebera Putin. Ate se mumutinyaho iki? Ati jyewe icyampa ubushobozi nk'ubwo mbona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyangwa ubwo mbona mu bindi bihugu, naba naramaze kera, cyangwa nk'ubwo mbona muri OTAN, naba naramaze kugukubitira aka kagabo nkakagira nk'abandi bose ba perezida bagiye barasa bakabasanga mu miferege bapfuye? Ati rero naka ngaka rwose naba narakarangije. Ibyo kavuga ngo gafite ngo imbunda za nuclear, ni wuzitunze gusa se? Ntabwo ari wuzitunze. N'abandi bose bakubiswe bapfuye bavugaga yuko izi mbunda za nuclear bazifite, ndetse babiteguye kuzaza kubita ku mugabane. Rero kugeza ubu jyewe sinibaza impamvu ki umuntu umwe ashobora guteza ikibazo ku isi yose, abantu barimo bamurebera ntihagire n'ikintu na kimwe bashobora gukora. Biragayitse. Uyu ni umudamu yubera i Paris, wavuyeyo n'uburakari bwinshi, akemera akajya mu itangazamakuru akavuga n'imbamutima ze, ndetse nk'uko anabyumva agakubita atanzitse, ndetse agakomeza avuga yuko uko byagenda kose we nta munsi n'umwe atazahora abwira amahanga yuko Putin ari umugome, ndetse n'abandi Barusiya bagiye bamushamikiyeho. Ngayo nguko rero tuba duhari 5 kuri 5 ngo tubagezeho amakuru yose tugenda dukura impande z'isi kugira ngo tuyabagezeho. Uwiteka guhezagire wowe wabanye natwe muri aya makuru.